Ndasuhuje. Guverinoma y'u Rwanda irateganya gushyira mu bice bitandukanye imihanda izwi nka route à péage, aho ikinyabiziga kikoresha ari kizaba kiba cyishyuye amafaranga yishyurwa abara y'umushoramari wubatse uwo muhanda, bigakorwa kugira ngo agaruze ayo yatanze. Inteko rusange y'umutwe w'abadepite mu nteko ishinga amategeko kwa kane tariki ya 16 Werurwe 2023 yasuzumye umushinga w'itegeko rishya rigenga gutwara abantu n'ibintu ku butaka no mu mazi. Minisitiri w'ibikorwa remezo Dr. Nsayimana Ernest yavuze ko ingingo ziri muri iri tegeko zizasubiza ibibazo bigaragara mu gutwara abantu n'ibintu muri rusange. Iri tegeko rigena imihanda yihariye haba mu kuyikoresha, kuyicunga no kuyigendamo muri rusange. Ni imihanda irimo niyo bizajya bisaba ko uyigendamo yishyura. Nk'urugero, umuntu ashobora kuba ashaka kuva mu mujyi yerekeza I Remera, ariko kubera ko umuhanda agomba gucamo urimo umubyigano w'imodoka kandi yihuta, icyo gihe itegeko rigena ko ashobora kwishyura akanyura mu muhanda utarimo umubyigano. Minisitiri w'ibikorwa remezo Dr. Nsayimana Ernest ubwo yari ari imbere y'inteko ishinga amategeko yavuze ko kuba hari imihanda ishobora kwishyurwa bitavuze ko ari ibintu bigamije gushyira umuziko ku muturage. Ikindi gihari nuko bizakorwa ku mihanda mishya iteganywa kuzubakwa muri Kigali, irimo n'urimo gutekerezwa uzabuzenguruka umujyi wa Kigali wose. Minisitiri yaragize ati "Wowe ushaka kujya ahantu mu minota 30 ushobora kuvuga uti ndakoresha uriya muhanda bitewe n'uko wifite." Ikindi kandi imihanda yishyuzwa ntabwo ari ukuvuga ngo hajyaho imisoro ihanitse. Izindi nyingo ziri muri iri tegeko ni zijyanye n'inyito y'imihanda, aho izahabwa izijyanye n'igihe kugira ngo abagenda muri Kigali babashe kumenya ahantu by'umwihariko abakoresha ikoranabuhanga rya Google Map cyangwa GPS. Iri tegeko kandi rifite ingingo iteganya ko abatwara abantu mu buryo bwa rusange kandi barabigize umwuga bazajya baba bafite uruhushya rwo gutwara ibinyabiziga, ariko nyuma bakanahabwa impamyabushobozi ibemerera gukora uwo mwuga. Uyu mushinga w'itegeko ugiye gusimbura itegeko rigenga imihanda mu Rwanda mu kuziba icyuho mu mategeko asanzwe no kugenga ibikorwa bitari bifite amategeko abigenga. Ibyo bikorwa birimo gutwara abagenzi n'ibicuruzwa, inzira za gari ya moshi no gutwara abantu n'ibintu ku mazi. Hari kandi iyubakwa imicungire n'isanwa by'inzira ya gari ya moshi no gutwara abantu n'ibintu muri gari ya moshi, n'ibyaha n'ibihano n'amakosa mu rwego rw'ubutegetsi n'ibihano bijyanye nayo. Mwakoze cyane, iyi ni channel ibigezweho updates. Naho utaha.